Good morning, my people. Nizere yuko mmeze neza. Aho muherere hose. Kandi muri kugira ibihe byiza cyane. Nkuko mpora mbibifuriza. Ndimo ndakora ka siporo iki gitondo. Hari igicu. Ndakeka imvura iragwa uyu munsi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tuganire. Ku basore bashobora kuba bafite iki kibazo cy'uko bakwibaza bati ese ni gute nshobora kwegera umukobwa nakunze bwa mbere, ni gute namwiyegereza kugira muri makeya nyiri uburyo mbimubwira. Agoranye cyane kwegera umuntu utazi, utangira ikiganiro umubwira uburyo umwiyumvamo bitewe nuko mutaziranye cyangwa se bitewe n'amarangamutima umufitiye, you know, uba ufite ubwoba bwinshi cyane wibaza uti ese ndahera hehe, ndavuga iki, you know. Ndabizi yuko bigoranye cyane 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 kwegera umuntu, kandi please iyo umufitiye amarangamutima abari ibindi bindi. So hari inzira rero wacamo yaguha amahirwe menshi kugira ngo wegukane uyu mukobwa muri makeya. Izi technique ngiye kubereka zizagufasha mu kumwegera udafite ubwoba. So technique zose ndaguhereza zirakora cyane, so nuzikurikiza muri makeya biragufasha cyane. Ikintu cya mbere, hari kuba urebana n'umukobwa mu maso mu gihe urimo uramuganiriza. Iki ni ikintu nakubwira yuko akenshi abantu bananirwa gukora, bigatuma bibaviramo kuba hari batakomezanya n'uwo muntu, bitewe n'uko icyo kintu hari ikintu muri make cyahinduye kuri uwo muntu wari wegereye. So iyo umwitegereje mu maso, hari ibintu bitatu muri make byigaragaza cyangwa se bituma umukobwa akubonamo. Ikintu cya mbere, iyo umwitegereza abona yuko ufite confidence muri wowe. So ufite ikintu cy'uko wiyujuje cyangwa se wifite uwo ubwawe, kandi wiyemera hari mu buryo bw'uko nta muntu n'umwe ushobora kugusubiza inyuma. So confidence ni ikintu kiri très important cyane, kandi kigaragarira mu maso. Iyo uganira n'umuntu, ntuzashyire amaso yawe ku butaka, uri kureba ku butaka cyangwa se ureba hirya no hino. Gerageza umwitegereze mu maso, icyo umubwiye cyose abone yuko muri makeya kikuvuye ku mutima. So iyo umukobwa rero umuganiriza ku nshuro ya mbere, ntabwo umuzi, uramwegereye, making sure yuko habayeho eye contact cyangwa se mwahuje amaso kugira ngo umwerekeye yuko muri makeya hari ikintu ufite ku mutima ushaka kumubwira. Yes, ibi ngibi nyine nk'uko maje kubivuga byereka umukobwa yuko umufitiye amarangamutima. Iyi kamera iranganze. So byereka umukobwa yuko umufitiye amarangamutima, muri ayo maso abibonamo directement yuko indoro yawe itandukanye n'iyabandi. So, ikindi kandi iyo wegereye umukobwa, you know, ukamuha iyo eye contact, bimwereka ko hari ikintu ufite mu mutima ushaka kugira ngo umubyire. So abafite amatsiko nawe, kuko uzabibona iyo wamweretse yuko wamwitegereje cyane mu maso, ubikurikijeho n'iyo nseko yawe, abona yuko hari ikintu ufite mu mutima ushaka kugira ngo umubyire. Naho ubundi nufunga agahanga, you know, nta kintu na kimwe ashaka kumenya. So iyo ni sinye ya mbere ugomba gukoresha muri makeya kugira ngo ufatishe umukobwa. Iyo ugiye kwegera umukobwa aribwo bwa mbere, ugiye kumusaba urukundo, making sure yuko uyu mukobwa ari muri mood nziza, sibyo? Ni byiza yuko witegereza umuntu, wiga behavior ze, wiga uburyo yigaragaza. So ntago uzegera umukobwa ubona yuko atishimye cyangwa se afite akababaro cyangwa se ari okipe n'ibindi, uze umubwira uti ndagukunda. Ahangaha urumva yuko igisubizo kizaba no, kuko
wamufatiranye atari muri mode nziza. So wowe mwegere umaking sure yuko yishimye, afite you know morale mu maso, you know ubona yuko wamuhaye eye contact yagusubije iyindi, nawe ya asa nkaho agufunguriye urugi akwereka yuko karibu, ngwino tuganire. So aho ngaho muri makeya bizakorohera cyane mu kuba wahita umenya uti ese iki kiganiro cyacu cyangwa se iki kintu ngiye kumubwira kiravamo ikintu kimeze gute. Bizakuviramo of course ikintu cyiza kuko wamwegereye ari muri mude nziza. So making sure umenye igihe ugomba kumubwira. Apana igihe ari mu kababaro, apana igihe you know ari mu kiriyo, apana igihe you know yabuze diplome, apana igihe you know ari mu bihe bitari byiza. Ntuzane kumubwira ibintu by'urukundo ubona yuko mude ntago imeze neza, cyangwa se amaje gutandukana n'umuntu, you know urabizi ko amaje gutandukana, wowe urashaka kugira ngo ufatiranye ako kanya. Aho ngaho ntago byacamo, ni ibintu bizakugora cyane mu gutuma muri makeya umufatisha. Abakobwa turi abantu dusa nkaho dushishoza cyane, kandi you know hari ibintu byinshi cyane usanga umwana w'umukobwa ahura nabyo hirya no hino. So mu kuba rero dushishoza, ni byiza yuko iyo umwegereye making sure yuko uza abona yuko uturutse hehe, nk'uturuke inyuma ye umukanga, cyangwa se uturuke you know ahantu atazi, uza umwegera ako kanya umuvugisha, niba ushaka kugira ngo hazemo cya kintu cya attraction cyangwa se cya kintu kirimo amarangamutima, making sure yuko uturuka ahantu ashobora kuba akubona, you know ufite ya ngendo yawe, ufite you know uri kugenda nyine ibituma ava mu bintu akakwishimira. So making sure yuko uturuka ahantu akubona imbere ye, ntuze usa nkaho umugwiririye you know ataza huvuye uhituza umuganiriza. Ni byiza yuko ubanza kumwiteguza kugira ngo abone ati oh aturutse hariya, namubonye aje kunganiriza. Iyo nayo ni position nziza cyane ukwiye gukoresha mu gihe wumva yuko ushaka kugira ngo uganire n'umukobwa. Ikindi ahangaha mwiyegereze ufite urugwiro. Ibi bivuze iki? Iyo wegereye umukobwa akenshi usanga habenshi, simbizi niba ari umuco cyangwa se ari uko hari abantu bashobora kuba bararezwe, ukaza uri seriye cyane you know agahanga waga kan sinzi ko babivuga tena, uburyo agahanga kawe gasa nkaho gafunze you know uri seriye cyane. Abakobwa niba hari ikintu kibaha morale cyane, ni wa musore uza afite ama jokes, ni wa musore uza you know anezerewe, wa musore uza afite umucyo mu maso. Iki ni kimwe mu bintu bituma umukobwa ahita muri make ava mu bintu, kubera yuko waje nyine witeguye, waje ufite morale, waje uzi icyo ushaka, sibyo? Ikindi ahangaha kandi wibuke kuko buryo inshuro ya mbere ivuze ibintu byinshi cyane, ni ikintu kiguma mu bwonko bw'umuntu like forever, yeah. So mu gihe uzi neza yuko uri gutegura iyi gahunda yo guhura n'uyu mukobwa cyangwa se ushaka kugira ngo umuganize ku nshuro ya mbere, making sure yuko witegura bihagije, aho wambaye neza you know cyangwa se uhumura neza, umusatsi wawe usa neza, cyangwa se you know witeguye 100%. Ibi bizagufasha muri makeya mu gutuma umuguma mu bitekerezo umunsi ku wundi, yibuka ya mpumuro yawe, yibuka uburyo wari wambaye, yibuka buri kintu cyose muri makeya cyahise kuri uwo munsi, ya magambo wamubwiye, ibyo byose bizagenda bimuguma mu bitekerezo. Icyo ni ikintu ukwiye kwibuka mu gihe witegura kuba waganira
n'uyu mukobwa ku nshuro ya mbere. Ibi bizaguha amanota meza cyane, bizaguha amahirwe menshi cyane yo kuba wahita umwegukana bitewe n'uburyo wigaragaje kuri uwo munsi. Mu gihe umuganiriza, urabona ko mumaje guspendinga akanya gahagije murimo muraganira, irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma uguma aho ngaho umwanya munini kubera ubwoba cyangwa se kuba ushakisha uburyo muri makeya wahita ubona igisubizo ako kanya. Irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma utinda aho ngaho, mushobora kuba mwicaye, mushobora kuba muhagaze, just arasa kw'intego uhite uva aho ngaho, kuko mu mutwe we akenshi aba afite ibintu byinshi yibaza ati kubera iki umuntu anjeho, ese niki kiri mu bitekerezo bye, arashaka iki, you know, ibintu byinshi biba biri gutambuka cyane mu mutwe we. So uhine ikiganiro aho ngaho muri makeya, so ugire amagambo makeya ariko arasa ku intego, ucishe message y'ikintu washaka kugira ngo ugereho aho ngaho, kugira ngo muri makeya yumve ikiri ku mutima wawe. Aha ngaha ntiwibagirwe kumubaza izina rye, witwa nde, you know, wivuge nawe, amazina yanjye ni aya ngaya. Ikindi wibuke kuba utakwibagirwa kumubwira yuko, you know, muri kuganira, murimo muraganira uhita ucishamo akantu uti by the way wambaye neza cyane, cyangwa se nkunze uburyo urimo urahumura. So wibuke gushyiramo akantu gashobora kuba karamuguma mu bitekerezo kugira ngo abone yuko muri makeya umuntu ufite keya ya. Ikindi aha ngaha mu byo ukora byose umubaze nk'ikintu gishobora kuba cyasa nk'aho urimo uramugisha inama runaka, uti nibwo bwa mbere hari nciye hano hantu, ese waba uzi aho iki kintu n'iki ngiki giherereye, byaba ari library, byaba ari, you know, isoko runaka. So gerageza umubaze ikintu gishobora gutuma aguhereza inama runaka. Yeah, so ndumva ari ibyo ngibyo muri makeya mu gihe mugiye mukiganira umubaje ibyo bibazo bishobora gutuma muri make yakwibyira, cyangwa se hari aka service wamusaba, cyangwa se utundi tuntu. Ni bimwe mu bintu biraza gutuma muri make yiyumva comfortable cyane mu gihe ari iruhande rwawe. Yes, so nibyo bintu rero nari mbafitiye muri make. Nizera yuko wowe musore ushobora kuba warufite ubwoba cyangwa se utinya sinaganiriza gute umukobwa ku nshuro ya mbere, iyi video ni yawe kandi nizera yuko iragufasha cyane mu gutuma utinyuka kandi umwegera, kandi wibuka ko ari umuntu. Nta mpamvu yo kugira ngo umutinye muri makeya. Niba umufitiye urukundo, umufitiye amarangamutima, nta mpamvu yo kugira ngo ubibike muri wowe. Iyi ni isaha nyayo yo gutuma umwegera ikiri ku mutima ukakivuga. Amahirwe menshi cyane yo guhita umwegukana bitewe n'ibi bintu maje kukubwira, nubikurikiza neza nk'uko nabivuze. Yes, so naha ngaha rero ndangirije siporo yanjye, ndayirangije, nabaganirije. Niba ufite ikibazo wibuke ukinsigira aho ngaho muri comment. Ikindi niba ushaka ko naganira ku bindi bintu nabyo wabinsigira aho ngaho muri comment, kugira ngo ubutaha aba ari byo tuganiraho. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane, ibarinde aho muri hose. Ciao, ciao, bye bye.